rero aho narahavuye ndongera ndagaruka none nisabira gupfa n'umwana mpagara ahantu hitwa ku Mukoni wa Shyanda ndababwira nti byiza nuko mwanyica baravuga ngo bananiwe ngo ningende nzagwa handi izo ni zambaraga z'Imana ntabwo bari bananiwe niyo bambwira hari cyo kiturwabayanga niyo bavuga bati sunikiremo nari kwimanura nkagwamo ariko kubera ko Imana ariyo yaba nose izuba ntari nkuye kota byabisebe bizamo inyo bizamo inda ndanuka byujuje ibyangombwa ndanuka ariko Imana yankuye mu rupfu Imana yankuye mu rupfu niyo mpamvu niyo niherereye ndavuga ngo Mana mbaho ngaho igihe kiragira noneho numva kugenda biranze ukuvuga ngo niba nari mbyaye bwa mbere sinaranze uko babyaraga niba urumva ibyo ari byose nagize ingaruka mu kubyara noneho mu mutwe naho hari ikibazo ubwo umugabo tumaze kumushingura bamaze kutuzamukana nyine byabaye ngombwa ko batuzerereza turabungagira batujyana ahantu hose batuzererana igihe kiragera hapfuye benshi imbere yanjye kandi sinabashaga no kugenda imyenda bayinkuramo sigara nambaye isujipe yonyine ubwo amakuru iwacu nayamenye ko bose babishe harimo basaza banjye harimo bakuru banjye n'abana babo mbese umve ngo nta mpfubyi ngira no muri farije ariko Imana izikurinda kandi yishimira ko yandinze n'ukuri baratujyana ahantu kuri wese basakambura igisenge bakivanaho barangije uko badukuye muri yanzu baradushorera baragenda baradutemagura ubundi atemaguye mu mutwe aya ni amabyeyi muri wese yambabuye baratujyana nyine tugwa muri wese ayo mabyina yabayemo numva ko badutemye nka 4 z'amanywa koko nibuka aho badukuye muri iyo nzu badushoreye hagati ya 2 na 3 4 batangira kudutemagura batangiye kudutemagura rero ngewe yanda nahise ndeba umwana undi munda uko ashobora uko manukanye nawe muri wese numvaga nabaye nk'ikinya ariko ndagenda njyamamo igihe kiragera numva imvura iri kugwa hejuru iri kutunyagira muri wese harimo abantu benshi baboroga kundindira muri wese hasigayemo benshi ku buryo hari kimodoka namenye kizanye itaka yawe se navuyemo bahise barunda hitaka ngiye rero navuyemo nta kintu ntanze mvamo maze kubyara umwana namugenyesheje ikigorigori ikintu kimeze nk'ikibingabingo cya ikigorigori nari nkwe muri uwo musave mbyariyemo ndeko nabona mbyaye umwana w'umuhungu umvura nyinshi twahuye n'akaga duhura n'amakuba kubyara mu mvura ukabyara nta teremusi y'igikoma ukabyara nta kintu wambaye izo ni imbaraga z'Imana uretse ko umuntu ashobora kwirengagiza kandi Yesu arankunda naho ngaho nari ncumbitse ndumupfakazi na wa mwana wanjye umuntu yavuye kuri komini wacu araza aza kuntwikira mu nzu ariko none yumva kumara amezi 2 urya ibibisi urisha nk'inka ubona agatoki uhekenya cukura ibijumbu uhekenya amasaka urugombye rugafatanya umunwa unywa amazi y'imvura nigeze kunywa amazi mu muhati mu giti cy'umuhati cyarafukuyemo gutya uruntu rw'urunogo kumwe gisaza amazi aruzura none ambera icyo gihe nahamaze nk'iminsi 2 nisasira ibirere nkiyorose imigozi n'umwana noneho Mbaye ikaze mu izina rya Yesu Kristo aho muri hirya no hino mudukurikiye ku isi Imana ibaho umugisha mugubwe neza kandi amahoro y'Imana akomeze kubana namwe aho muri hirya no hino Imana ihumugisha imirimo y'amaboko yawe niba ari myiza kandi niba atari myiza iguhumura amaso bashe kumenya igikwiriye cyo gukora kuko yaturemeye kugira ngo dukore imirimo myiza muri Kristo Yesu turi kumwe n'umubyeyi imbere yacu mbaye ikaze mwese kuko ibintu agiye kutuganiriza ni ibintu biri bufashe umutima wawe ni ibintu bigufasha kongera kumva Imana no gukora kw'Imana mu buzima bwawe ubuhamya ndakwingingira kubureba ukaburangiza kuko uraza kumva Imana muri bwo uraza gusobanukirwa neza gukora kw'Imana bundi bushya bitandukanye nuko warusanzwe uyizi mama tuguhaye ikaze mu izina rya Yesu amen umeze neza ndaho uri amahoro Tashima Imana mbere ya byose reka dutangire tubanze dusenga Imana hanyuma dutangire tubahaye ikaze mu dusengere Mana data twese uri mu ijuru turagushimiye kuri Imana igira neza turagushimiye kuri Imana
ushobora byose nta kikunanira, izina ryawe nirihabwe icyubahiro Mana. Kuri aya manywa turi imbere y'amaso yawe, tugushimiye ko watwongereho iminsi yo kubaho mu yo kurama kwacu, nta gikuba cyaducitsemo, ibyo byose nubishimirwe. None rero uyu mwanya twinjiyemo turi kumwe Mana, turi kumwe na bene data, niyo mpamvu nejejwe n'impamvu nanjye natumiwe kuza hano, kuba nahageze n'iby'igiciro, nanjye ndabigushimiye Mwami. Igihe cyose tumarana kiguhesha icyubahiro, kandi ibiganiro tugiye kugirana bigaragaremo umwuka w'Imana ahagararane nanjye, ndinde kongera, ndinde kugabanya, mu izina rya Yesu. Umpe guhagarara mu cyimbo cyawe, nkoresha ukuri nk'uko kuri mu mutima wanjye, izina ryawe rishyirwe hejuru. Kandi Mwami, icyo mpambirije n'imbaraga mbi zose, badayimoni b'ubwoba, cyatuma Mwami njugumira mu kuvuga no gusobanura, nkaza kwicuza ko hari ibyo naba nibagiwe, ibyo byose biburizwemo, ubwo imbaraga zawe zingota imbere n'inyuma, byose mbisenze nizeye izina rya Yesu, amen. Amen. Ikaze kuri mwese, kandi twizera ko muguwe neza aho muri hirya no hino mudukurikiye. Imana ibahe umugisha. Buri gihugu cyose uherereyemo, waba urebera ubuhamya kuri telefone, kuri computer yawe, kuri televiziyo, muri salo n'umuryango wawe, tuguhaye ikaze. Turizera neza kugiye kugubwa neza kandi ugiye kumva Imana bundi bushya. Mama, tugiye kuguha ikaze mu izina rya Yesu. Umeze neza? Ndaho. Hanyuma reka duha amahirwe umuntu kubonye bwa mbere abashe kumenya umubyeyi tugiye kuganira nawe. Umuntu utakuzi wamwibwira gute? Nabanza nkavuga amazina yanjye. Nitwa Mukansone Adiriya, ndi umubyeyi ushima Imana kubw'imirimo n'ibitangaza yankoreye. Nanjye niyo mpamvu nejejwe no kuyiha uyu mwanya kugira ngo namamaze ishimwe ryayo. Amen. Twaye ikaze rero, hari icyo Imana ashyize ku mutima wagiye kutuganiriza. Nanjye mfite amatsiko yo kumva, reka tuguhe umwanya hanyuma utuganirize mama. Ni ikaze. Jewe rero mureba hano mfite byinshi Imana yankoreye. Imana yangiriye neza, Imana yarandwaniriye kandi irandokora. Niyo mpamvu nanjye nyishimiye yuko nkiriho. Imana ishimwe. Jewe nashatse ndi umubyeyi uvuka mu bana 12 iwacu mu muryango, ari nanjye bucura bw'iwacu. Ubwo rero ni ukuvuga ngo iwacu ni mu majyepfo mu karere ka Gisagara, niho mvuka. Rero muri uko kuvuka n'abana 12, naje kwisanga nsigaye jyenyine, hamwe n'amarorerwa yabaye muri iki gihugu mwese murayazi, muri jenoside yakorewe Abatutsi. Abo twavukanaga bose baje gupfa barashira. Nanjye nari narashatse muri 1993, n'umugabo baramwica muri jenoside. Baramwica, ariko jyewe ntago byantunguye kuko icyo kintu nari nkizi neza yuko Imana izandinda nubwo bizangeraho, ariko bitazampitana. Nari mbizi. Umusaza umwe turi kumwe arampanurira, ambwira yuko nzakurwa mu maraso menshi azameneka nk'umushumi ukuwe mu muriro. Ibyo rero nari mbizi yuko nubwo jyewe byabaye, nari nzi ko ibyo ari byose ashobora gusigara nubwo byankomeretsa. Umugabo rero baramwishe, bamwica mfite inda y'amezi 8 n'iminsi 17. Ko umugabo twamushyinguye, urabyumva nyine ibintu byo muri jenoside kwari uguhamba ku misozi mu Rwina, tumuhambana n'abavandimwe be nyine bari babicanye. Igihe kiragera rero nanjye baranzamukana batujyana ahantu, batufungirana ahantu mu nzu. Ubwo hari ibyo umuntu atavugira ku rubuga ariko byambayeho. Mu iyicarubozo ryose ryabaye nanjye ryangezeho, ariko ndashimira Yesu. Ndashimira Yesu cyane ku buryo numva no muri stade namuhamya. Yesu yangiriye neza, nahaye igiciro icyo yankoreye.
ubwo umugabo tumaze kumushyingura bamaze kutuzamukana nyine byabaye ngombwa ko batuzerereza, turabungagira batujyana ahantu hose batuzererana. Igihe kiragera hapfuye benshi imbere yanjye kandi sinabashaga no kugenda. Imyenda bayinkuramo sigara nambaye isujipe yonyine. Ubwo amakuru iwacu nayamenye ko bose babishe, harimo basaza banjye, harimo bakuru banjye n'abana babo, mbese umve ngo nta mpfubyi ngira no muri farije. Ubwo ibyo rero byose numvaga ari gihe utagomba kubaho kuko ari gihe munyantege wari ubarimo, ariko Imana izi kurinda kandi yishimira ko yandinze n'ukuri. Baratujyana ahantu kuri wese, basakambura igisenge bakivanaho. Barangije uko badukuye muri yanzu baradushorera, baragenda baradutemagura. Ubu ndatemaguye mu mutwe, aya ni amabyi muri wese yambabuye. Baratujyana nyine tugwa muri wese, ayo mabyina yabayemo. Numva ko badutemye nka 4 z'amanywa koko nibuka aho badukuye muri yanzu badushoreye hagati ya 2 na 3. 4 batangira kudutemagura. Batangiye kudutemagura rero ngewe yanda nahise ndeba umwana undi munda uko ashobora, uko manukanye nawe muri wese numvaga nabaye nk'ikinya, ariko ndagenda njyamamo. Igihe kiragera numva imvura iri kugwa hejuru, iri kutunyagira muri wese. Harimo abantu benshi baboroga bavuga mpamazi, bavuga Yesu, bavuga gute, ariko jewe nza kuzamura amazi gutya mbona intombi nagana hejuru ya wa mwobo. Ndangije mfata amaguru yayo kuko jewe bari bantemye nyuma y'abandi, wese yari maze gusa naho igiye kuzura. Ndangije zamukiraho mvamo, nambaye agasujipe, ndenga umuhanda gato kuko yose yari hafi y'umuhanda ahantu hitwa Mugogwe. Ndangije ninjiye ahantu mu Masaka mu Musave, numva gutambuka biranze mpita mbyara. Ubwo rero uwo mwana nabyaye, ikintu nshimira Yesu cyane, ukuntu Yesu azi kurinda, ukuntu Yesu azi gukora imirimo n'ibitangaza, kundindira muri wese hasigayemo benshi, ku buryo hari ikimodoka namenye kizanye itaka yawe se navuyemo bahise barunda hitaka. Ngiye rero navuyemo nta kintu ntanze, mvamo maze kubyara. Umwana namugenyesheje ikigorigori, ikintu kimeze nk'ikibingabingo cya ikigorigori nari nkwe muri uwo Musave mbyariyemo. Ndeko nabona mbyaye umwana w'umuhungu. Mvura nyinshi twahuye n'akaga, duhura n'amakuba. Kubyara mu mvura, ukabyara nta teremusi y'igikoma, ukabyara nta kintu wambaye, izo ni imbaraga z'Imana. Uretse ko umuntu ashobora kwirengagiza ukuntu Imana ifite imbaraga, yenda yamara kurengwa akibagirwa, ariko Imana twarayibonye. Ngiye narayibonye by'umwihariko ko nagombaga gupfa, imbwa zaryaga intumbi hiryanjye ndeba, cyangwa se umwana mbyaye agapfa, ariko ndashimira Imana ko uyu mwana ariho ni umusore w'imyaka 26. Urumva ejo bundi mu kwa 4 kuri 26 azaba atangiye n'irindwi. Tuba mu buzima bugoye, ingobyi namutandukanyije nayo maze kumubyara, imbwa zahetse zirya ako kanya, bivuga ngo n'uruhinja zari gute zirutwara. Mu mutwe ndatemaguye, amaraso navuye amaraso anshizemo, hasigara haza ibintu bimeze nk'amavuta bimanuka mu maso. Ndewe urupfu narubonaga hafi. Kubyara udafite ikintu gito kikuramira no gupfa ahita upfa, ariko Imana yo kabyara izi kurinda kugira ngo igihe nk'iki ngiki nzayihamiriza imbaraga zayo no gukomera kwayo. Yarankurikiranye, amazi y'imvura mbere igikoma, n'umwana, nta mashereka, ikintu umva icyo nabonaga haba mu Masaka nacukuraga umubati narawuhekenyaga. Umwana namuhaga amazi y'imvura. Umwana yahise abigikara ku kanya, n'ubu ntabwo nigeze mbona inzobe y'uwo mwana. Yahise abigikara ku kanya, imvura yamwikubiseho uruhu rwe ruhita ruhinduka umukara. Umwana turazengurukana ahantu hose. Ubwo no kuvuga ngo kugenda byarananiye, ariko uko byagenda kose induru zaravugaga nkahita mpaguruka n'umwana. Jewe hari igihe ndeba nk'igihe tugezemo, hari ukuntu abantu bafata Imana muri iyi minsi nk'Imana bakayifata nk'aho ari ikintu gisanzwe, ariko njye nayibonye nk'Imana ikomeye. Kuko udashobora kubona n'umuntu ugukingurira ngo uryame mu nzu. Uwambonaga wese yavuzaga induru.
inda ziranyinjira kugeza ubwo noneho bigera muri ya misatsi yagwiviriranyemo amaraso yaryamye ku mutwe, inda ziseseramo. Ndakubwira ngo ntabwo nari nzi ko nzongera gusa gutya, sinari nzi ko nzongera kwambara, nari nzi yuko urupfu rwanjye rwegereje, dore ko nagendaga numva amakuru yuko iwacu banashizeho. Turagenda urumva jenoside yamaze amezi 2. Muri ayo mezi 2 yose nta rugo rw'umuntu naryamyemo, naraga mu Masaka, umwana w'uruhinja arankubitaga, umuntu wese yarampenuraga. Kuri hano umukecuru wangire neza nk'igikoyi, urwenda rw'igikoyi muri bya bikoyi abantu bimeze nk'amarido. Icyo ni inda zaracyuzuye, nkajya shyira hasi nkarambura, inda zikirukanka nk'inshishi. Aho hantu ni Imana yonyine nabanye nayo. Jewe nta wundi muntu wangiriye neza. Nibyo ndimo mvuga nti Imana yabanye nanjye, Yesu twabanye muri wese, amvana muri wese, tuzengurukana mu mvura, andeba. Ntacyo natanze kurusha abasore bicwaga ndeba, ntacyo natanze kurusha umugabo wanjye watambutse ndeba, ntacyo natanze kurusha abasaza banjye batambutse ndeba, bakuru banjye batambukanye n'abagabo babo n'abana babo batambutse ndeba. Ariko ibyo bintu umuntu akabitesha agaciro akarengwa, agahita abona yuko Imana idashoboye. Imana ishobora byose, ishobora byose. Imana yarandengeye ndayibona. Imana yigeze kundindira mu mukoki, narabikanze ndamanuka hagati y'imisozi 2, nkagira ngo imisozi irafatanye, kandi kumbi hagati harimo umukoki imvura yanyuzemo. Namanukiyemo n'umwana, turagenda duhagararamo n'akakana. Nibazaga kukajugunya, nkibaza kugagira gute, ariko nkavuga nti nimpfa nzapfe nyuma yuko uyu mwana wanjye abanje gupfa, cyangwa se ni napfa mbere azapfe nyuma yanjye. Numvaga tugomba gupfana. Uyu mwana rero kuva mu kwa 4 kuri 26 kugeza kuri ya tariki ya mbere mu mwumva yo kwa 7 yari simusiga. Twagiye kuri komine kusaba ibyangombwa kugira ngo turebe yuko yenda umuntu akavuga ati nuwancumbikira, namwereka yuko yenda mvuye no gusaba ibyangombwa. Kuri komine bagashyiraho agasara, bakavuga ngo aho ugera bakabona wanditseho iryo zina riri guhigwa bakwice. Nkabonye ndagenda manutse gato mu nzu, ndungurutse mu kizu cyari gifungiyemo abagabo, abasore, abagore, mbonamo basaza banjye 2. Umwe bamutemye ugutwi, baramagara Tadiriya, wowe warokotse se umeze ute? Bavugira mu idirishya muri grillage, ati imodoka itujyana mu cyadishya, mu cyadishya ni icyuzi bajugunyagamo abantu hagati ya Mbazi na Save. Ati imodoka mukanyije kudutwara, none wowe uracyazerera aho ngaho nakagahinja. Ateze icyo ufite ni igikintu narabyaye. Ati twebwe abacu bose dusize bamaze kubatwikira mu nzu na mama. Ni ukuvuga ngo yari inkuru y'incamugongo, kandi ntibifuza ko nahahagarara nanjye. Nahise nkomeza nsubira inyuma, ndagenda njya hakurya y'iwacu. Umugabo Karekezi wabaga hano Munazi arambwira ati rero ntujye Gisanze bari kwica, bari no kurya rwose ntujyeyo. Ati kandi na hano ntuharara. Ijoro ryambereye amanywa mbere ijoro, mu mutwe haje inyo. Ndi kubwira abantu, kubona umuntu yigira icyo ari cyo muri iyi minsi, agatesha Imana agaciro, ahubwo akarangamira bizashira, ni ukunyagwa zigahera. Kubona Imana ushobora kuyikoza isoni kandi uzi ko ejo bundi uzaba uyikeneye, kuko hari igihe tuzayitakira. Njyewe naravuze nti ngiye n'Imana nige nabanye nayo, nta muntu wamagara imbere ngo ambwire ngo narakurengeye. Bamwe bavuga ko barokotse kubera se imbaraga, abandi bakavuga ko barokotse kubera bene wanjye, nta mwene wacu narisigaranye. Rero aho narahavuye ndongera ndagaruka, none nisabira gupfa n'umwana. Mpagara ahantu hitwa ku Mukoni wa Shyanda, ndababwira nti byiza nuko mwanyica. Baravuga ngo bananiwe ngo ningende nzagwa ahandi. Izo ni za mbaraga z'Imana. Ntabwo bari bananiwe niyo bambwira hari icyo kiturwabayanga, niyo bavuga bati sunikiremo nari kwimanura nkagwamo. Ariko kubera ko Imana ariyo yabatumye ibanyuranya indimi, barambwira ngo ningende nzagwa ahandi. Narazerereye nose izuba ntari nkwiye kota, bya bisebe bizamo inyo, bizamo inda, ndanuka byujuje ibyangombwa, ndanuka. Ariko Imana yankuye mu rupfu. Imana yankuye mu rupfu,
niyo mpamvu niyo niherereye ndavuga ngo Mana, nta bifatika mu isi mfite, nta butunzi mfite, ariko nzaguha umutima wanjye ukunyure, kandi nanyuzwe n'ibyo wankoreye. Mbaho ngaho igihe kiragera, noneho numva kugenda biranze. Ni ukuvuga ngo niba nari mbyaye bwa mbere sinarenze uko babyaraga, niba urumva ibyo ari byo byose nagize ingaruka mu kubyara. Noneho mu mutwe naho hari ikibazo. Rero nihuse naje kugira gutya mu rubingo rwose, ndaryama ndavuga nti Inkotanyi n'ubundi bari kuvuga ko zifite imirizo, Inkotanyi n'ubundi nizimbona ziranyica, nari narabyimbaganya ahantu hose. Ndangije ndavuga nti noneho reka turyama aho ngaho. Aho rero ni Inkotanyi zadukwege n'umwana. Te n'umwana badusanze mu rubingo, batujyana i Butare, aho ngaho niho batujyanye Kureso nyine bahatuvana batujyana kwa muganga. Kwa muganga rero umva, ndagira nkubwire ngo nabonye Imana. Nshobora kubwira umuntu nkamubwira nti naho wacika intege, naho wabura ibyo urya n'ibyo wambara, jya wiringira Imana, irakuzi kandi izakurengera. Twabaye aho ngaho, igihe kiragira batujyana mu babikira, nambaye ikanzu y'ababikira, ubu mbona imisatsi neza, ubwo nayogoshwe n'umuntu nawe wambwiye ati uku waboze umuntu ashobora kukwereka ukuntu yazamuraga imisatsi yamboreyeho hagasigara igufwa ryonyine. Rero ikintu nkomeje nshimira Imana yo mu ijuru, naje kugira ikibazo hahandi batemye, haje kuzamukamo ikibyimba kiba ikibyimba njya i Butare, banyohereza rwa Faisal, ndongera mvayo nsubira i Butare. Bajyaga bantera inshinge hano ku ijosi ku Kabutare, hariya niho nivuzaga, bakantera inshinge ku ijosi. Bivuga ngo nari mfite ukuntu mbabaye nkaribwa, icyo kibyimba cyarankururaga kigakurura umubiri wose. Imana y'amahoro irakiza, irazura, ifite imbaraga, irihagije. Mwana w'umuntu yakuvugaho ijambo, ariko Imana yaravuze ijambo. Iyo yavuze ijambo rero irikurikirana ingoma ibihumbi. Buriya numva ko Imana yamvuzeho nkiri urusoro mu nda ya mama. Yavuga ko nubwo nzahura n'ibikomeye, ariko igihe kizagera ikanyiyereka. Rero icyo kibyimba narivuje ahantu hose, bigeze aho ngaho se hashikaho barambwiye ngo ningende nshake ibipapuro. Ati se Farije ntabwo yakuvuza, ntiyamvuza. Bati bafatanyije na Minaroke bakujyana hanze y'igihugu. Tugiye Farije kugira ngo izakujyane hanze byari bikomeye. Barangije njyayo, ngiyeyo barampakanira, barambwira ngo raporo yaruzuye, ngo nahundi mwaka. Kandi ubwo nararaga nicaye meze ntabe kuryama, kubera ko mu matwi numvaga hari ibintu bishaka guturika. Icyo kibyimba nicyo cyambere, ikibyimba cyampfuye umusatsi ku buryo n'ubu ngubu sinshobora gusokoza kubera ko umusatsi w'inyuma wose washizeho, kubera ko ukuntu negamaga. Ikibyimba rero ishimwe, urumva mfite ishimwe ry'uko yankuye muri wese, yabanye nanjye mu kubyara, mfite ishimwe kubw'icyo kibyimba. Imana yacu irakomeye, irihagije, abantu baceceka Imana ikavuga. Ubwo rero igihe cyarageze, tuvuye aho ku Kacyiru, njyewe nyura ahantu mu cyumba cy'amasengesho. Icyumba cy'amasengesho aho ngaho twasanze ngo bari amasengesho y'iminsi 3. Barasengeye, bamaze kunsengera, Imana ivuga yuko ari inyikirije, imiti yose nanywe yabaye impfabusa, abana b'abantu barananiwe, rije kwikorera. Kugeza ubu ngubu Imana yankirije ikibyimba cyo mu mutwe, kubw'imbaraga zayo, kubw'umurava wayo, kubwo kunkurikirana kwayo. Ubwo bigeze 2003, ibyo byose narabikusanyije, ngira ikintu ngira cyo kuzirikana neza y'Imana. Umuntu yangirira nabi, nkumva nta no kumukurikirana mfite, ahubwo nkareba uruhare Imana yabigizemo, nkaha Imana agaciro kuruta ibyo umuntu yankoreye. Njyewe niyumvisemo ko ngomba gukizwa maramaje, nkavuga nti ruriya mwobo navuyemo nta wundi wawunkuyemo uretse Imana. Hari igihe numva ko ndamutse nanashayishije, Imana yanawunsubizamo. Imana yaransuye.
numvaga nshaka kugira ngo rwose nubwo nagaragaraga nk'ukijijwe urumva ko nahise ninjira mu bintu byo gusenga mbonye mvuyemo nahise ninjira mu bintu byo gusenga ndavuga ntisenganishije n'uyu mutwe wa mitana se yenda nagira n'izindi ngaruka mu bindi nahuye nabyo ariko nishinganisha Imana ibasha kundokora n'ibindi biri imbere kandi Yesu arankunda naho ngaho nari ncumbitse ndi umupfakazi na wa mwana wanjye umuntu yavuye kuri komini wacu araza aza kuntwikira mu nzu araza aravuga ati kuba kwa Ntibanyurwa harasigaye umwana papa yitwa Ntibanyurwa Gabriel ati kuba harasigaye umuntu tugomba kumukuraho araza asanga nanjye nigiriye ku wundi mupfakazi twahuje ibibazo tangije baraza atwika inzu agira ngo ndimo kubera hari ihene bari baraduhaye bahaye abapfakazi bo muri jenoside iyo hene niyo yahiriyemo uko babona umwotsi uri gucumba bakagira ngo nijye wahiye ariko Yesu yanafiteho umugambi mwiza ariko umugoroba umwe numvise ijwi rimbwira ngo igire kwa Eliyana gire kwa Eliyana uwo n'umupfakazi bamazeho abana ndahambira n'umwana wanjye turigendera tugezeyo bo baza kuntwikira mu nzu bazi ko ndyamye ibyo byose ni ibintu umuntu uretse ko abantu dufite amatwi ntitwumve nagahaye Imana imbaraga kuruta ibindi byose nahereje isi kuko niyo yamburiye n'icyo gihe niyo yamburiye urumva ntibari bakica ariko hari hakiri ijwi rivuga ngo n'ubundi bakwiye kunyica ubwo rero ndangije numva yuko ngewe mbasha nanjye kuzagira gute kuzihorera avuga nti kwihorera ni iki leta niba izanye imanza nanjye ngomba kuzibonekamo namara kuzibonekamo byibura uwankoze ibi ngibi akagenda akanafungwa nawe akaba avuye aho ngaho ariko umugambi y'abantu siyo y'Imana ntabwo Imana yari kundokora ziriya mfungu ureke nzajye no kuhondoberera mu bindi bintu bitayihesha icyubahiro ndyamye rimwe niho ngewe nigiye kumva numva ijwi rirambwiye ngo nisome mu Baroma ibice 12 ku murongo wa 17 reka tuyasome haranditswe ngo ntimukiture umuntu inabi yabagiriye mwirinde kugira ngo ibyo mukora bibonekera abantu bose ko ari byiza niba bishoboka murwanya uruhande mubana amahoro n'abantu bose bakundwa ntimukihoreranire ahubwo mureke Imana ihoresha uburakari bwayo kuko byanditswe ngo guhora ni ukwanjye nije uzitura ni kuwite nije uzitura ye bakundwa ntimwihoreranire ahubwo mureke Imana ihoreshe uburakari bwayo koko byanditswe ngo guhora ni ukwanjye nije uzitura niko Uwiteka avuga ahubwo umwanzi wawe nasonza umugaburire nagira inyota umuhe icyo kunywa kuko nugira utyo uzaba umurunzeho amakara yaka ku mutwe ikibi cye kukunesha unesheshe ikibi cyiza amen aya magambo nyasoma nivire mu masengesho ngewe numva nta gihe ngira cyo kubana n'abantu ariko ngira igihe cyo kubana n'Imana nkuba ndashaka kwiyegereza Imana cyane nkayibwira ngo naba nararuhiye iki narakumenye nkarimbuka kandi warampaye igihe cyo kwisuzuma ni ukuvuga ngo runo rwobo rwasigayemo abantu impande zose abantu barapfuye none ngewe ndiho nasigariye kurimbuka ano magambo rero yo kuvuga ngo ntukwitire neza nabi wayikugiriye byanjemo nitegura kujya muri gacaca neza nkayicaramo mu buzima ndimo mu bukene mfite numvaga nanjye nzagira icyo ngeraho ari uko ngize gute ari uko nishyuje ari uko mburanye ari uko mbese bakanyishyura ibyaho nashatse bakanyishyura ibyaho navutse nanjye byibura nkagira uko mpagarara ariko ntabwo umugambi w'umuntu si wo w'Imana umuntu yakushaka kukuvutsa ubuzima ariko Imana iguteganyiriza ibyo yakwandikiye noneho ndangije ndavuga nti rero niba Imana imbwiye ngo sinkabyiture ni ukuvuga ko hari ikindi nteganyiriza niba imbwiye ngo niyo izahora nshobora kugenda nkahita mvuga ngo nibabice cyangwa se nibabafunge burundu
ibyo ntibingarurira amaraso namenye cyagiye, ntibingarurira gukorwa n'isoni nambariye ubusa ku musozi, ntibingaruriye, ahubwo mpaye agaciro kuba narabyaye muri ya mvura, kuba narabyaye muri wa muvumbi, kandi umusonga ntufate umwana ngo apfe, nanjye sintitirire mu masaka ngo mpagwe. Ese kuki banemye mu mutwe simpfe kandi baratemye mu bwonko bw'imbere n'ubw'inyuma, kuki ntapfuye? Ese muri yawe se ko barengejeho abandi itaka, kuki igihe navuyemo mpita mfata Imana ndayikurura nyihereza igiciro gikomeye muri jyewe kuruta iby'umwana w'umuntu yankoreye. Ndangije naramanutse gacaca narabitabye, kuko iyo utajyagayo barabikubazaga impamvu wasuzuguye amategeko. Naramanutse njyayo, ikintu nababwiye negeye ikintu kinzanye hano nje guhimba baza umuntu wese mfite wangiriye nabi. Ari abishi wacu nta kibazo numva afitanye nabo, kuko jyewe ntabwo mfite uburakari kuruta Imana yabaremye, yaturemye. Ntabwo nagira uburakari kuruta aya maraso yaduhaye, jye sinzi aho yayavomaga. Ntabwo namenya ayo magufa yayateranyije aho yayakuraga. Nkeka yuko uzihana izamubabarira, ariko utazihana izabimubaza. Ndavuga noneho abashobora kuvuga babona nta bwenge ngira, abandi bakabona ndi umusazi, bandi mu bitugu akambwira ati hoya nuriya se ni hoya, bose nta numwe nshaka kurebaho. Dore ikintu cya mbere nirindaga, inshinga kubabarira ituruka kubabara. Iyo wababaye cyane unababarira cyane. Nkeka yuko iyo nza kuzana kujyana umubabaro nababaye, izina ry'Imana ryari gutukwa kuri uriya musozi. Ariko jyewe naravuze nti reka ibintu byose ahari byampesha amahoro, nshobora kubyinjiramo nazikura ibyo bankoreye nkaba nasara. Gusara rero nta muntu ngira umfata, niba nakubwiye ko nsigaye gutya nta muntu wari kumfata, ahubwo jyewe naharaniye kugira ngo ndebe neza icyatuma Imana imbonamo inyungu mbi igishoro cyayo. Ndangije mpamiriza imbere yabo mbabwira yuko nta muntu nshaka kuburana nawe, sinshaka izi disikuru zo gutegura uko banshoreye n'uko bantemye, sinshaka ibyo bari kuvuga by'uko bishe basaza banjye, simbishaka, kuko numvaga ntaho binjyana ntaho bimvana. Jye nahise mpinduriza ndavuga nti ibyo mwashaka kuvuga jye mbisimbuje iby'Imana yakoze n'ibyo yamvuzeho. Mbaho ngaho muri ubwo buzima narababariye nta kibazo mbafiteho, kandi noneho n'inyungu yo kutinjira muri ibyo bintu ngo bikomeze binzikurire ibyo nahuye nabyo nayo narayibonye. Naravuze nti mbere yo kubanza guta umutwe ngo ngere ku binini by'indera, njye nirirwa ninywa ibinini by'indera, ahubwo reka jye nishakemo ubuzima. Ndavuga nti noneho niba habayeho kuvuga ngo umwanzi wanjye nimugaburire, ntireka nkore ikidasanzwe. Ndatangira nkora umushinga wo kubagemurira, kugemura abo muri gereza. Ufite abantu dukorana umurimo w'Imana. Hakiba mwivugabutumwa najyagayo bakaduha tukavuga ubutumwa, nkababwira narababariye kandi namwe muri abantu nk'abandi, kimwe nuko nanjye hari bishitani yankoresha. Ubwo shitani wabakoresheje nyine, ariko mwumve ngo mufite imbabazi habagiye kuri jyewe no ku Mana, nimuyisaba imbabazi zazibaha. Ubwo twari nahise niyegereza abandi bantu mbona nabo bafite ibibazo bananiwe kubyakira. Ndabwira ni muze twiyegeranye, mu kigo cyo kurira muze dusenge, niturira turira y'umwuka, kuko ayo umubiri yo yadusarisha. Wasubira inyuma ukareba ibyo watakaje, ibyo wabuze, noneho wareba ukubiswe n'ikibazo ugahita wibuka wa muntu. Nitwibuka rero tuzajye tugira imbaraga. Ntabwo sinkubwiye ko kubabarira binyibagije inzira nanyuzemo, ndayitekereza, ariko mu kuyitekereza mpita nyivamo cyane kugira ngo ninjire mu by'Imana yankoreye. Nibyo bingejeje aya magingo. Tubaho ngaho, mfata icyumweru cy'uwa gatanu wa nyuma w'ukwezi njye murasehashika. Kese ndi umukire, njye murasehashika nkagenda ngasura abarwayi, nkabacira inzara, nkabuhagira, nkumva ni umurimo mwiza. Nkibuka yawe se navuyemo, nkavuga ntiwabeba nabo mu gihe cyabo, akeneye umuntu umuba hafi, akeneye umuntu umuganiriza, akeneye umuntu umugaburira. Nanjye nkabaganiriza, nkabasengera Imana, nkabaha n'ubuhamya, nkagara nkababwira ntumva n'ikibyimba cyo ku bwonko cyarakize. Kuba narakize ikibyimba cyo ku bwonko nkaba nkiriho, kuba narabyariye mu masaka nkaba nkiriho, kuba imvura yaranyagiye maze kubyara simve,
izo ni imbaraga z'Imana, wisegura Imana, Mwuka Wera akuganirize, nkakora umurimo nkitahira. Ubwo ku wundi wa gatatu w'ukwezi gereza zikigerwaho, twateranyaga imyenda, nkaza hano kwa pasiteri nkababwira nti mwegeranye imyenda, ya yindi mutwika, ya yindi mwashyize muri garderobe mutakibuka. Bari abanyururu bambara uniform kubera ko baje kwa muganga, bagiye ku ishansiye, bagiye hehe, ariko burya benshi baba bambaye imyenda yabo. Hari ubu yambaye inzagayaga, haba hari umuntu wambaye na, iyo abonye rero mugemwe ya myenda barishima cyane, bakabona mukoze igikorwa kinini cyane. Noneho nkaterateranya, ubwo no kuvuga ngo ba bantu insinda twagiyeyo, amageragere twagezeyo, hano ku Muhima twagezeyo, ibyo byose nkumva ni imirimo izamperekeza. Nkavuga ni napfa Imana izanyakira imirimo nakoze imperekeze, kuko ntabwo nkwiye kwitura inabi Imana kugira ngo ejo ntazagirana urubanza nayo, kandi yaranshigaje isigaza mu busa. Ese uzi kubyara mu mvura? Ubundi nuko mwebwe wenda muri abagabo, ariko no kubyara ukabura n'umuntu ushobora no kuguha ikintu wifubika no muri materinete, umushyitsi uhita ugufata bitewe n'uko uvuye aho babyarira mu bimashini bihuha bigira gute, uhita utitira. Ariko none wumva kumara amezi 2 urya ibibisi, urisha nk'inka, ubona agatoki uhekenya, cukura ibijumba uhekenya amasaka urugombye rugafatanya umunwa, unywa amazi y'imvura. Nigeze kunywa amazi mu muhati, mu giti cy'umuhati cyarafukuyemo gutya uruntu rw'urunogo kumwe gisaza, amazi aruzura, none ambera icyo gihe nahamaze nk'iminsi 2 nisasira ibirere nkiyorose imigozi n'umwana. Noneho nkagenda nkavuga ngo uko byahinduka ariko kose reka ngo tomere nanjye kuri aya mazi Imana niyo yemeye ko ahaza, kuko nari kugera ku gasozi aho bambona mvuye muri rwa rubingo bakanyirukaho bakaba banyica. Imana rero yandinze mu busa, yandindiye imirimo myiza, narababariye numva bimvuye ku mutima. Hasigaye ndavuga ngo Mana uzandinde kubona ba bantu batazabona ameze nk'umusazi, ba bantu batazabona narataye umutwe. Urimo urumva bime iki kintu kimbera ubwugamo, kimbera ubwihisho, ntugamamo, nta mwanya wo kuba hanze y'ubu buzima mba afite cyane. Mba numva ashaka kwinjira mu Mana, nkavuga nti Mana njye ngendera muri wowe, njye nkorera muri wowe, kandi icyo uzajya untegeka njye ngikora kugira ngo izina ryawe rihabwe icyubahiro. No mu modoka mba mpanganye nkababwira nti reka mba mpanganye, nkabwira abana b'abasore ariko se nk'ubwo iyo wambaye pocket uba wumva wubahisha Imana, ugasanga barambwira ati mama niko bimeze nicyo gihe. Ariko icyo gihe nta gihe Imana ntiyashaje, iracyari uko yahoze. Yesu abaha umugisha. Ndangije rero iyo mirimo nikorera gutyo yahise inkora ku mutwe, ndavuga nti nubwo bimeze gutya ngaragara nk'ikimuga, naje kurwariramo diabete, noneho n'umuvuduko haraje. Ndavuga nti ariko muri ubu bumuga ko ntajya ku muhanda ngo ndeke urushye hagira umuntu mpa, ko ntasaba muri ba bandi bantemye, ko ntagira gute, ubugiye nakwishatsemo ikintu nakora mu bumuga bwanjye, noneho n'Imana ikagira icyo iheraho. Icyo pasiteri yambwiye ati se ukwiyubaka, numva nshaka kwiyubaka kugeza igihe nanjye nshobora kugirira umumaro, ndetse n'uwangiriye nabi yanserukaho nkaba namugirira umumaro. Nagiye mbafasha abana babo, turabana baraje gushakisha ubuzima, kaza akambwira ati rwose nimuncumbikire, ngwino tubane. Washimiye nawe akambaza ati ariko mama ko wavuze ko imiryango yashizeho nk'aba baba bavuye he? Ni woya, aba nabo ni abacu, bani bene wacu, niba ari bo bariho se reka tubane nabo. Kandi nkumva mbikoze mbikunze, atari ukwiyerurutsa. Hari igihe umuntu akora ibintu avuga ngo runaka azamfashe, hoya njye mbikora numva kugira ngo Imana ibone ko itigeze ihomba mu kunsigaza. Rero mbaho ngaho iyi mirimo yo kugemura ntabwo wahora ubwira umuntu ngo uzazimpa amafaranga ngemure. Nkubaye turi guteranya nawe kugemura kwa muganga se hashika. No kuvuga ngo ntabwo wahora uvuga ngo mama amafaranga we ntacyo winjiza. Mu kwiyubaka kwanjye rero nashatse icyo gukora, ubu ngubu nkorera hariya mu mujyi, nagiye mu by'abadekorateri, nubwo korona yaje ubukwe kabukuraho, ariko byari bintunze. Nabonaga nta kibazo mfite mu muryango, nta kibazo mfite, ariko nyuma yaho
nza kuvuga nti uko byagenda uko ariko kose mu myaka yanjye no mu bwo bumuga nababwiye mfite n'izo diyabete ndwaye, nta muntu uzanyishingira kunshakira amarejime mfite, nta muterankunga afite, ariko jyewe n'Imana nzi ko Imana izanshyigikira muri bikeya nkora. Ubwo rero Imana ibaha umugisha, kubabarira byatumye ntekereza, kuko hari umuntu twaganira arambwira ati jyewe ntekereje ibintu bankoreye, ati numva nta n'icyo nakora, ati numva nakwiyahura, ati numva najya mbese numva napfa nkavaho. Oya, jye sinshaka gupfa, ndashaka kugira ngo bambone, ndashaka kugira ngo nzajye mbanyura imbere babone ko ndiho, ndagira ngo nzajye mpanyura nkeye, batazajya bavuga ngo uwo twamugejeje niko ameze. Hamwe n'Imana izajya ibana nanjye. Rero ndumva rwose ibyo nashaka kubaganiriza nasozereza aho ngaho. Imana ibahe umugisha. Iyo umuntu yaguhemukiye cyangwa se yakugiriye nabi mu mutima we, birumvikana ko nta mahoro aba afite. Ntayo. Iyo wabegeraga baguhemukiye, tuvuge by'umwihariko bakwiciye abawe, ukababwira ko wabababariye, ababo ukabakira iwawe, wabonaga imbabazi bazakira mama, cyangwa wabonaga n'ubundi ari kwa kundi umuntu ikintu yakoze kiba kikimurimo? Hari umuntu uha imbabazi ukabona koko arakwizeye ko azakiriye, hakabaho n'undi uzi ukabona mu by'ukuri aracyaguhunga, ntabwo akwizeye. Wowe byari bimeze bite? Ntabwo batwizera, ntabwo batwizera, kuko baba bazi yuko mbese abantu ntibatekereza kimwe. Njyewe hari nk'umuntu tuganira, nk'iyo ngiye nkababwira nti ese mubona imbabazi nabahaye mwarazakiriye? ngo wagize neza, ngo iririma narimpaguye, ngo naharwariye malariya, nyine ukabona arimo arabimbwira gutyo. Ariko nk'iyo dutandukanye, nk'undi bongeye kuvugana, namubwira ati nyine ati yarazimpaye, atari ko se buri igihe namazeho iyo cyo yagihaye agaciro, kubera ko umuntu wese arikunda, akurura yishyira. Bo bumvaga bagomba kudutemagura bakatujugunya mu mawese, abandi bakabataba kuriya, igihe cyagera ntagire ikindi gikurikiraho. Ariko kubera ko leta n'umubyeyi yaradutekerereje, natwe abatagira shinge na rugero ratuvuganira, abantu ntibakira ibintu kimwe. Nk'ubwo jyewe nahise mvuga nti ibintu Imana yankoreye birakomeye, ndamutse ndengejeho ibindi yananyica. Ariko hari n'uvuga ati hoya barampemukiye, tuburane bambwira icyo banzizaga. Njye izo mbaraga ntazo nari mfite, n'abantu nshobora kubyinjiramo ngahita nasara, kuko ntabwo waburana n'abantu. Ubuse nari kuburana n'abishe basaza banjye bagera kuri 7, nari kuburana nabo nkababona, n'abana babo n'abagore babo. Ubuse nari kuburana n'abishe bakuru banjye n'abana babo. Ubuse nari kuburana n'uwanshoreye nkamwereka inda nti dore ndatwite, akayikubita umugeri. Ubuse nari kuburana n'uwafashe umugabo wanjye n'abagabo bacu bakabicira imbere yanjye ku mbuga. Ntabwo byari gushoboka, bari benshi. Ntabwo rero nubwo bimeze gutyo, jye nabikusanyirije hamwe ndavuga nti uko byagenda uko ariko kose, Imana yabanye nanjye muri wese, nkavana amezi 8 n'iminsi 17, haba habura iminsi mike ngo umuntu abyare. No kuvuga ngo nkasigamo abasore baboroga, nkasigamo abagabo b'ibikwerere baboroga, nkasigamo abagore n'abakobwa baboroga, jye nkavamo. Buri Imana hari icyo yanshakagaho. Yabwiye Paul, nkeka ko muri Tito harana nasomye avuga ngo icyatumye usigara ikerete no kugira ngo utunganye ibidatunganye. Nanjye rero ibyo nibyo nahaye agaciro, ndavuga nti buri uko byagenda uko kose hari ikintu kiza Imana izankorera. Numva indinze, numva impa guseka abandi barakaye, numva ngendana n'umuntu unganiriza mu mutima, kambwira ngo nubwo bimeze gutyo, nubwo bimeze gutyo nzabana nawe. Kubana n'Imana bitandukanye no kubana n'abantu. Umuntu arahinduka ariko Imana ntihinduka. Niyo rero mba numva mpaye umwanya cyane cyane mu minsi ishigaje mu isi, izambabarire sinzagira ubwo nshogora cyangwa se ngo ngire ubwo nyima umwanya cyangwa nyima agaciro, haba imbere y'ababishaka n'abatabishaka.
iyo utanze imbabazi nk'uko nguko hari bamwe na bamwe wenda tugaruke ku bakristo kuko ari icyo gisa turi kuvugaho cyangwa se n'abandi muri rusange bumva ko mama kubabarira bidashoboka yabyumva uri mubivuga kumva ni ibintu byahariwe abantu bamwe gusa abandi bo ntibabishobora wamubwira iki kubabarira kuko birashoboka umuntu mu mutima koko akumva arababariye Jewe mu ruhande rw'abakristo niho niganza cyane mu bakristo b'iyi minsi bikavuga b'iyi minsi birakomeye kuko umuntu w'umukristo n'abakristo babiri byonyine kugira ngo bagirane akabazo bazicare hasi bababarirana byaranze hari nk'abaza bakambwira ati ese wampuje na runaka njyewe nabazana bombi nk'uko twicaye hano nagerageza kugira ngo numve umwe agahaguruka akavuga ati iryo juru naryigumanire ukabona sinzi iyo mana bakorera noneho rero ku ruhande rwanjye nko mbiganirije ibyambayeho arambwira ngo si ubuzima ni uguta umutwe ariko njye mba numva ntarataye umutwe nase murabona ndi umusazi kese ndi umusazi ndumva ndi umuntu muzima wavuga imana no muri sitade no hejuru niyo nahagara mu bicu nkavuga imbaraga z'imana kwibasha gufata ibidashoboka ikabikuramo ibishoboka nabihamya reka tugane ku musozo imana iguha umugisha ubundi ibyabaye ku muntu nk'ibyo ngibyo kenshi bigusigira igikomere ku mutima kuko uba watakaje abawe nawe ubwawe wakugiriwe nawe wagiriwe nabi ibikomere byose by'umubiri ufite bitera ibikomere ariko cyane cyane ku mutima bikira gute kuri wowe bimeze gute wumva warakize cyangwa uracyari mu rugendo rugana ku gukira njyewe numva narakize kuko ntarakize ntabwo natera intambwe ngo njye gusura ababinkoreye kandi noneho numva impamvu numva nakize numva mfite icyomoro cyitwa Yesu impamvu yanyomoye ni ukubera ko nakomeje nkubwira ko nahaye imbaraga ibyo yankoreye kuruta ibyo umuntu yankoreye njyewe umuntu umubona nk'umuntu cyakora ntabwo ndi mu ijuru ndi mu isi iyo mpuye n'akantu gatoya gatuma umuntu yongera asa n'ubinganishaho cyangwa se akanyibutsa ndababara ariko bigatuma mbwira imana ngo ngera unkomeze mpora nsaba imbaraga nsengera imbaraga za buri munsi mana mbabarira umfashe runaka rwose urabona n'umushinga wakoze wo kumbabaza ariko mbabarira ikindi kumusaba imbabazi nzisaba umuntu nkamubwira nti cyagiye twapfubiranye kuri iki none reka tukirangize iyo avuze ngo si ngombwa njye mbohora umutima wanjye avuga nti mana urebe icyo nakoze urebe ubushake najyanye none niba atabishaka urubanza n'urwe urwanjye ndurangirije aha niko mbayeho yego imana ibaho umugisha mwese abo twabanye twizera ko hari icyo mukuyemo mama nirihe somo byagusigiye kurindwa n'imana muri ibi bintu byose nubwo abawe bagiye ariko ukaba ukiri muzima uyu munsi ufite imbaraga zibasha guhamya iby'urugendo wanyuzemo rw'ubuzima byagusigiye irihe somo wasangiza abadukurikiye nasigaranye isomo numva nk'umukristo nasigaranye isomo numva byatuma tuba maso kuko tutazi umunsi n'igihe uko twatunguwe umuntu bimutungura ni byinshi kandi byatuma ubura ubugingo ni byinshi ahubwo twebwe dukwiye guhagarara mu bukristo nyabukristo niba twasomye ngo ntitukiture n'abayitugiriye twareka ibintu by'inzika ibintu byo guhangana ibintu byo kumva umuntu hari icyo ari cyo kuko nabonye ko ibintu byose bishoboka uyu munsi ni ugukomera ejo ni ukoroha uyu munsi ni ugukira ejo ni ugukena uyu munsi ni ukurwara ejo ni ukuba muzima byose bigenda binyigisha nkavuga niba nigeze kubyibuhangira ibiro 86 none kugeza ubu mpagaze kuri 61 ni ukuvuga ngo ibyo biro byose bijyanywe n'uburwayi ndwaye ariko bivuga ngo birimo biranyemeza yuko ibintu byose bishoboka ikibi rero ni ukuba mu buzima ukamera nk'umuntu usinziriye cyangwa se wafunze amatwi ntuwumve cyangwa se wafunze umutima ntutekereze ahubwo guhora utekereza no gusaba imbaraga imana kugira ngo igendane nawe mu rugendo ndumva isomo nakuyemo ari ukuba maso guhora umuntu ari maso
ukaba maso ukamenya uwo uriwe. Harimo umuntu njya nganiriza amubwira ariko ubwo niba umuntu yarakuvuze ukarakara ntiwongeye kumusuhuza akwiciye umuntu umwe, reka tuvuge umwe wamubabarira ati hoya nanjye nazabanza nkamwicira uwe. Gusa urumva ngo ijisho rihorwa irindi. Ntabwo rero njyewe ariko mpagaze navuze ngo Mana ibyanjye urabizi, nta wundi nisunze, niwe muryango wanjye. Iyo mvuze ngo uri papa wanjye ankorera ibirenze ibyo ntekereza n'ibyo nsaba. Iyo nyamagaye ngo niwe musaza wanjye, Yesu ajya nganiriza, nkunda kuba mu bitaro kenshi, ajya nganiriza nkabona ukuntu abantu bagemurirwa batoye umurongo, abaganga akafata mugabanye ibintu byabaye byinshi, nkabona jyewe ngeze nka nimugoroba nta muntu ngemuriye. Avuga ni ngubu nanjye basaza banjye bahaba, urumva ubwo nababari ariko ndatekereza bahaba nanjye baba bahageze. Ariko noneho ubu nakoze ikintu kivuga ngo aho uzajya nyemerera azajya mbere umuvandimwe uwo ari we wese, uzajya nyemerera nkabona mbwiye neza azajya mushyira mu kimbo cy'umuvandimwe wanjye nabuze. Ubwo rero si uko nibana nanjye ngira inshuti nganiriza nsura nanjye zikansura, kandi nkumva rwose numva umutima wanjye warakize. Amen. Mwakoze cyane mwese, twizera ko hari isomo mukuyemo, twizera ko kandi mugiye kumva uburyo Imana irinda, kandi gukira ibikomere birashoboka, n'urugendo ariko bigeraho bigakunda ubifashijwemo no gusoma ijambo ry'Imana ndetse no kwizera Imana, kuko niyo yonyine ibasha kukubashisha gukira ibikomere no muri urwo rugendo ukarugenda neza. Mama, twatangiye dusenga, reka dusoze dusenga. Nikaze. Mana yacu, Mana yo kwiringirwa no kwizerwa, haleluya. Turagushimiye, tuguhaye icyubahiro uyu mwanya wose tumaze imbere yawe, kandi wabibonye nagutumiye ngo duhagararane twicarane mvuge urangurure mu izina rya Yesu. Mwami w'abami, ubu buhamya ubushorere ku mitima y'ababwumva mu izina rya Yesu. Birakwiye yuko duhinduka, birakwiye yuko Mwami tuguhamya, birakwiye yuko tubona imbaraga zawe no gukomera kwawe, birakwiye yuko tukwiyegamiza mu gihe cyo kunanirwa, kandi nyaguhora ku ngoma. Uwiteka Imana Nyiringabo, ukomeza abantu bose, hari abahuye n'ibibazo, hari abamerewe nabi, haba mu bugingo haba mu mitima yabo, ubafashe kugeza ubwo uzatwishyira nta kizinga nta munkanyaro tubonyeho, kandi imbaraga zawe zikomeze gukorera muri twebwe. Nanjye sindageraho umwanzi atageza umwambi, ukomeze umfashe undengere kugeza ubwo uzanyishyira, kugeza ubwo nzaruhuka imiruho n'imihate, kugeza ubwo nzahanagurwa amarira naririye muri iyi si. Mwami w'abami Yesu, nishyize mu bwishingizi bwawe, ugirire neza abo turi kumwe, ugirire neza Mwami uyu munyamakuru umuha umugisha, ugirire neza abantu miyubarengere, kandi Uwiteka Imana Nyiringabo ukomeze kutubumbatiza amaboko yawe meza, izina ryawe rishyirwe hejuru. Ndagushimiye ko byumvise, kandi senze nizeye izina ryawe Yesu. Amen.